hanyuma se ibi bintu byifungwa rya tonato n'insengero insengero zimaze gufungwa n'izingahe zifungwa zikurikijwe iki mwabiganiye iki hamaze gufunga insengero zisaga 5600 mu gihe amahema data ariko jewe nabonye inkuru ya mbere ivuga ngo muri Kigali honyine wafunzwe insengero 1500 nyine ndatangara urumva ziruta imenyeze mu gihe cyose muri rusange zimaze kuba 5600 zarafunzwe ziracyafunga ntabwo byarangiye urumva se no uri murenge Kuri YouTube kuko insinyo zari zafunze ariko muri icyo gihe bahawe imyaka 5 yo kuba bagomba kuzuza ibintu bitsaga 3 cyangwa se 4 harimo kuba urusinyo rufite parking rukaba rufite umurinda nkuba ngo ni paratoneri rukaba rufite ubwiherero ubwo ni abagabo n'abagore n'ubongeyeho ko nubwo abafite ubumuga bwombi abagabo n'abagore ubwo izo nzira agomba kuzitaho zose yego rukaba kandi bufite pave bupavomye cyangwa se harimo byatsi bino byatsi bagita gute by'ama mu cyaro sanga pasiparumu niba udashoboye pave shyira pasiparumu kugira ngo ivumbi rye gutumuka mu rusengero umuntu ntaba ari gusenga ngo ivumba rwanda atarwaye gripe bakareba ko izo toilette zifite isuku ntuje mu bwiherero ngo utahe warwaye diarrhea warwaye tezi hari indwara zandura ukajya mu bwiherero wakwihagarika n'undi akabyandura cyane cyane nk'igitsina gore kigira infection cyane kurusha abagabo no kuba ufite ikigega cy'amazi hari igihe wasanga urusengero amazi aca hejuru kumukoki akaba yarimbura rwa rusengero kuba zifite ama sound proof uribuka ko abantu basenga bashobora induru bari guhamagara umwuka wera bagira kuvuza induru ba byita gute se kujya mu mwuka bano wajyamo nawo gasa kuza tuvuga nindi uya zira nindi bi bavuga nagira kuvuza mu mwuka ibyo ni mu byo basabwe araka no kwavuze no kwambika jezi mbwa oza hano none ninde wawanda eh abanyama insengero rero zitujuje ibyo byose wavugaga insengero zitujuje ibyo byose wavugaga ibyo byose nizo icyo gihe zimwe zarafunga baha imyaka itanu yarangiye muri 2023 RGB ishyiramo imiyaga ubwo n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere uyobowe na Dr. Yusa Kayitesi ari nawe uretse kuvuga ngo ubundi abantu bifungirana bavuga ngo Imana iramanura icyo kurya abo ni abakristo dukeneye ubundi abantu bavuga ngo turabahanurira umuntu utaragiye gukora arahanurirwa iki ubwo nibwo ejo bundi bakoze ubugenzuzi nk'uko wabyemererwa n'amategeko muri RGB hamo unity cyangwa se agashami gashinzwe nk'uko
na supervision bazemerwa n'amategeko byemerwa n'itegeko gukora ubugenzuzi ku miryango itegamye kuri leta birimo amatorero na za NGO muzaba zaba bafite NGO buzasanga hari organizations zose ziri non profit zigenga bagira icyo bitaje ku buryo bagira umunsi wo kubagenzura bakarana imbi byo basabwa babyujije nuko kusengera nyine bisakuza cyane itangaza makuri gahuru ari ku wundi ama NGO urabizi kujya bona cyangwa cyo gukora mu Rwanda ibintu bisaba ari byubusaga kwa wujuje nizo nsengero ibindi babasabwa nuko umuntu wanditse muri RGB nka representant rugare representant igara gomba kuba afite cyangwa safite cyangombwa cyo kwari zi theologie kugira ngo abashe kumva politiki za leta abashe kugira n'umurongo wa leta ntuje kwigisha ubuhanuzi ntuje kuvuga ngo zana amaturo nguhe passport ngo w'umugeni ujane na teolojia wizi munu wizi teolojia jena ni mizireza kukano punda kansu wanurira nga kumpa neza jana nagu munu wizi teolojia kato ima ngo kerema za nana mafra nga ngo eviza ngo ngo humu jino ya ziko na akura aza chera la wana basi nga gawavu kango tutanga vizi tutanga vizi ngo tuwa kusenjiru kwa hivu wana chango ayarako nana aino usaka kukira ngo neora buzu mkure ngo tugani tuwa kusenjiru aliko wababikora harababikora hakwanyara abayifataga mani nk'ubundi bucuruzi n'iki byose ayo ngo byanarangiye mu busunge arabikoreshaga mu bizi nyungu ubutabera zirakwizeza abantu visa nubwo oya sekanye n'ubusambanyi hazamo ibyaha no gushukana n'ubushukanyi bushingiye ku kwihesha ikintu kimwe n'ibyo byose nyine irani scam cyagikatiwe ne irani scam arataha scam yarakatiwe cyangwa cyaramuhamye cyaramuhamye asaba imbabazi yasabye imbabazi kabisa byagenze avuga kazaza kabugero nyine n'ubwo gusaba imbabazi nyine yabaye umwere cyarasubikiwe reba urasi yayongwe byagenze ntabwo niwe kukuntu zirukwe ariko yongwe yarekuwe yarakatiwe yararikuwe ariko yarasubikiwe cyangwa yabaye umwere yinjiremo ajya kuri gugara tubwire rero ubwo kuba umuntu uri representer gare muri paroisse apana dosantare cyangwa se nibindi agomba ko yari vitorujige na byo ni bimwe mu byo RGB yashyizemo imbaraga kuko wasanga hari abantu bigira ngo kuba afite ubumenyi bw'ibanze nyine mu kwigisha ijambo ry'Imana no ku misigiti agomba kuba shehe nawe afite ubumenyi bw'ibanze kuri Korwani ya ari diplome ukako biga bafite amashuri yawe no muri kizaho urabizi umupadre agomba ko yarize ibyo byo hara ntago bagonganaga cyane cyane yari amatorero n'imisigiti izo ni zimwe mu mpamvu RGB yakoze igenzura uno mwaka bamaze gufunga isengero 5,600 bakabaha warning ivuga ngo mugomba gushyiraho izo paratoneri icyo kigega nyine kuzuza ibisabwa hari icyizere se ko izo nsengero ziri gufungwa zizafungurwa igihe cyazaba zujuje ibisabwa cyangwa zarafunzwe burundu nibakureho nko muri weekend ishize ngiye nkoye nk'urugero wenda aho nsengera ntabwo afite partenaire gusa ariko bakimara gufunga kwa kane kwa gatanu bayishyizeho ariko urabizi ko muri leta nyuma ya saa sita bajya muri siporo ntabwo babonye ngo bafungure ubukino kimwe barafungura izibura utuntu duke ikigega urumva ikigega batwiswe bahita bisuganya bakakigura parikingi izidafite parikingi z'umuntu ntabwo zapfa gufungura izidafite ubwiherero bazahatanga tayimu yo kubaka ubwo bwiherero paka bubonetse abadafite sound proof bazayishyiramo abasengera ahantu hahambaye cyangwa se hateye imbere murabizi ko insengero zose sound proof kugira ngo abantu bajya mu mwuka bari hanze ntibabimenye kubera ko utuye nawe agomba kuryama n'uwo muntu kuko nk'utu bari babizi ko tugira urwego rwo kutazamura urusaku ku kigero abantu bazi cya DCBL iri icyizere cyane ntabwo bazifunze burundu ariko izubatse noneho mu buryo butemewe n'amategeko icyo zizafunze ni gufunga burundu ubwo se niba insengero zarafunzwe ari 5,000 na 600 na noneho ubwo muri rusange ubundi mu Rwanda dufite insengero wumve ko noneho uretse mbere kujya kuri iyo mibare imibare igaragaza ko imibare y'umuri imirenge dufite mu gihugu ni 116 hanyuma imibare y'utugari ni 2,248 utwo ni utugari uturere ni 3 imidugudu ni 12,837 ni 7 iyo ni imidugudu insengero zafunzwe ni 5,500 hari n'izasigaye urumva rero bisa naho uyu mudugudu ufite urusengero hari n'umudugudu wa insengero nyinshi ubuse ugiye nka za Remera ugiye kubara nyine ubona ko ugitega habamo imisigiti ingahe ugitega mu buryo bwa misigiti ingahe hari ahantu usanga hari imisigiti myinshi insengero nyinshi mbese ni mu mudugudu umwe imidugudu bitandukanye so ngaye nguko rero abakristo bavandimwe basilamu yalla none ariko rutanga bavuga ko ngo ubundi insengero zake zifungwa zose abanyarwanda bakayoboka ngo gakondo bagaterekera nawe uzabyumva ngo wewe buriya leta ngasanga yararangaye
ngo ntago yagategereje ko zirasengera ngo barazemeye ni zakabayo ngo yarangaye ngo kera ntibasengera ngo nirutangarwa amaboko ngo ni imanurwa niko babyumva ngo barahonye ngo barahonye reka nanisurize rutanga Eric nkomeza no kumuha ikaze muri gorira nawe twagandi nawe muzacyumva ikigo ubwo rutse so ngai nguko rero guys.